Wagwan bro. Cyane fresh duwaye. Umeze bite? Cyane fresh. Ese gahunda dufitanye wayigeze man? Ngiye ko byamajije kuba successful. Ye nyine niyo nakubwiye byararangiye. Yego. So Uzi ko nanjye byaciyemo. Gutya tuba tubacenginga. Gukina umuntu agapira urabizi. Ari buriya bintu biriya baby bizima turabikunda man. Njyewe nagiye kumureba nyine, numva ndabanza kuvuga ati mu baby hari igihe yambara. Ubundi ndamuciriye, mbona aremeye, ndafata aho nyine. Wait, niba urumva ari ibisazi, ibaze nongeye nagiye nyine ndamureba ati ngenda nyine nabaye sérieux, ndamutereta umubebe, numva arabyemeye, ndavuga ati burya ababebi ni amatwi wagira. Buri kibazo bihure nayo ko nariya nyine wowe nukigira akana keza ntacyo kukumarira, numuha ibintu by'ibiceri n'iki, abantu barakuza ngo wowe ugende ukora nyine udatinda. Barasetsa mbese, ndamuha ibyo nagira. Oya bani, ari ukubona nyine ashaka kugukura, ugasanga ntacyo wari ufite agufite, ariko ugomba kubera kuri sérieux. Man, njyewe reka nkubwize ukuri man, njyewe gahunda ijyanye twari hano urayizi. Njyewe Si iyanjye se nyine, si yitangira, nimara kubona ibyanjye nzigendera, si ukumufera. Hano hari n'abandi babera benshi bariya turabasoza, tudupanga abandi abantu gutya gutya. This is fake love in high school. Oh. Man, njyewe nyine turi kumwe tu. Werekeze se. Hari. Oh, Gabi, amakuru? Umeze neza? Nari nzi ko uhagaze wenyine, byagenze ute? Jire? Mu buhe buryo ubwo? Ni best wanjye ariko. Ibintu by'ababesto byateye, ibyo bintu mujye mubyihorera. Umeze neza? Meze neza, meze neza gute mfite chéri? Ko wishimye byo? Umusaba akantu, uri inshuti yanjye kandi pe ndagukunda, wambabarira. Cyarejana gute se? Oya Liliya, mbabarira, ndabizi, mbabarira. Kuriya ntabwo ari kunyabaka gapepe, ahubwo wowe jya ugomeza uri aho ngaho ushinze amatwi ngo ufite jire, jire nta kintu azakumarira. Mwese reka mbabaze, duwaye koko uramukunda cyangwa ni amafaranga? Ese mukunda n'ibiki? Ese Liliya, mbabarira, ko jire anjyana muri kantine, amafaranga nta kibazo njya ngira ahari, hari ubwo dukundana? Iya, urukundo ntabwo ari amafaranga. Oya shaho, bazakurabura. Bari abahungu baba bari kubakina, baba bari kubabeshya. Wasanga nawe jire hari ikindi akutezeho, ntabwo wagendera Oya Liliya, nyumva, jire nta kintu agezeho, ni best yanjye, turavugana, turasangira, aramfasha nanjye ndamufasha. Nanjye rero kugira ngo nzajye mpora ndya akawunga buri munsi saa sita, nzabatendeka ewanyu. Baba bari kukubeshya, icyo bagucunzeho nibakibona bazagushyira hasi. Nanjye ntabwo ari ubwenge gusa. Basi mbabarira, wanyumva? Ntabwo ndi kukumva pe. Ni Ahubwo wowe uraguhinduka. Duwaye ntabwo agukunda Liliya, Duwaye ntabwo agukunda, njye mukunda. Erega nanjye ntabwo mukunda, ikintu kiduhuza ni amafaranga. Nashira, nashira none se gute bazaba bavuga? Liliya, wambabariye, wambabariye, urukundo ntabwo ari amafaranga. Mbabarira, ntabwo ndi kukumva pe. Nese ko jira yampa tudakundana, ntabwo? Jire nawe wasanga hari ikindi agutezeho. Oya, ntacyo, kibaye gihari kiba cyaragaragaye. Mbabarira, ndakwinginze, uba uri kwisebya man, uri Ntabwo ari mwiza. ukwisebya. Uri umukobwa mwiza mu kigo, ntabwo gakwiye gukomeza ujarajara muri bariya basore, amafaranga. Ntabwo ari ukujarajara, ni ukubaho, ni ugushaka imibereho. Nyamara ushaka wanyumva Liliya, wanyumva basi bwa rimwe. Aya, ntabwo ndi kukumva, basi nzagenda mbitekerezeho. Oya, genda ubitekerezeho. Aya, ntabwo ndi gutekereza ubu ngubu, nimbona nyine Liliya, bikunda. None uri kumwe na Duwaye, ejo uri kumwe na Roy, ejo uri kumwe na bazagukina nk'agapira. Navuga ko ari ugushaka Ntabwo imibereho, bagukunda. ntabwo gushaka kubaho. Bari abahungu ntabwo babakunda, kandi baricara bakabaganira, umwe nakuza akabona biciyemo azagupatsa undi nawe bicemo. Nama nakugira, basi wafata umwe gusa, urukundo ntabwo ari amafaranga. Sha Gabi, ntabwo ndi kukumva, byihorere. Ubundi si Kamubazi, uri kurinda uvuga ngo baragenda bampasanya bampasanya, wowe vugisha jire tuvuge kuri jire. Liliya, reka nkubwire, gukundana n'umuntu ntabwo ari ukuryama, sibyo? Kuba banagupasanya hari igihe icyo baba bagushaka baba bataragize. Ehe, mbabarira, nanjye rero kuba bampasanya ntabwo bivuze ko turyamana, kandi kuba bagendamo gutyo ntabwo nta ikindi kintu kimbuza, nabona amafaranga gusa, wasanga n'ibyo muba mukeka ntabyo. Ha, ntacyo nabikoraho, ndakubwiye wanze kunyumva. Ariko nyamara bizabona ingaruka nyuma yaho. Oya, nta ngaruka Gukundana mbibona. n'abasore benshi, man, ntabwo biba birenze gukina, ahubwo ni ukugukina. Bagiye kugushyira hasi, bajye bagukina. Kabeka nkwihorere. Gusa nyine ntari ugende witekerezeho ku bintu nkubwiye gusa n'inama. Gusa nta kintu ndi gutekereza aho ngaho pe. Baby, uri kwiyumva ute se noneho? Cyane, ndi kwiyumva neza nyine. Iyo ndi kumwe nawe mba numva ibintu bimeze neza. Noneho uko uri kwiyumva noneho kuri njyewe byo birenze urugero kabisa. Sha, nawe uri gukabya pe. Ntabwo ari ugukabya, urazi kuba nyine nkawe igihe ngiye gutora nk'abakobwa nyine beza tu mu kigo tu, utaje uri uwa mbere, wenda uje ukurikiza ari uwa gatatu, atari uwa gatanu. Noneho kumva rero ngo umukobwa mwiza yabaye chérie wanjye, man, nyine biba ari ibintu birenze byatari. Sha, ubwo nyine ni uko biba bimeze, ariko nta birenze. Nawe n'ubundi hari abakobwa benshi baba bakwifuza, baba bahari, ahubwo sinzi ukuntu ari njye wahisemo, bijya Ahubwo se biza. Gira nk'akantu usezeranya kamwe nyine kajyanye n'urukundo rwacu. Usezeranya nk'ikintu nyine, nk'ubu turacyari gutangira urukundo rwacu, usezeranya nk'ikintu nyine tuzagenda. Sha, nyine ikintu ngusezeranyije ni uko ntazigera nguca inyuma. Yego, noneho nyine ngenda mbyizeye tu. Ibyo ugenda ubyizeye nyine, ni wowe ngewe nahisemo, mba nahisemo. Yego, abakobwa ni nk'aho uzi ko se ko nsigaye nanagufoye. Gute se? Wowe nagufuha byataye. Niba uri kumwe n'abakobwa ndagufuhira noneho. Yego ko mwana, noneho aho ngaho haba hakabije. Byandenze, we ntiwabyumva, byandenze kabisa. Sha, byakurenze pe. Ahubwo se na kuma utameze fresh, ikintu waba ushaka? Sha, ndi kumva nyine inzara iranyishe, ndi kumva nyine ndashaka kurya. Ushaka kurya nk'agakeke? Akantu kose uri bungurire nyine ndakarya, pfa kuba kaguturutseho. Yego, noneho mu kanya dufite sortie nyine, tugiye kujya hanze, uze kundeba dusohokane ushushanye akantu nyine. Nta kibazo. Uze kuza mfite n'akantu, nta kintu wambura nyine. Wowe umfite, jya wumva yuko nyine waba ufite ibintu byose byo. We gusa. Wabuze cyane. Sha, ntabwo nabuze, ahubwo niwe wabuze. Twari iki? Ese ko wansinziriye indi nshuro, urumva byagenze? Ahubwo rero wiboneye abandi uranyirengagiza. Yego, wenda nabo ndabafite, ariko nyine ntabwo byakuraho ko nawe nyine twakomeza kubikora. Nk'iki nkiko usigaye ugenda nyine wajya ahantu gukina. Ndakubona ahubwo ntase niba waragize izindi nshuti, ngenze kwiruka nkwirukaho ngo tube inshuti, kareka ntabwo. Numvise uvuze ku bintu bya Chance. Chance ni inshuti yanjye, ni inshuti yanjye iri aho ngaho bya Chance. Ariko rero mba numva ko Royi Dodoye nyine mu muri kunyuranyuranamo wenda Liliane, sinzi ukuntu byagenze. Oya, reka reka, nta byo kunyuranamo. Ni kwa kundi amagambo nyine yo mu kigo nyine aba ameze, nawe urabyumva, abanyeshuri se ntubazi. Bakumva nyine bari kubavugaho ibiki n'ibiki, ngo ntabwo mukundana nyine, ngo muri kubabeshya. Si koko nibyo cyangwa se? Ese ubundi ibyo ntabwo ari ngombwa ko nabigusobanurira, ni birebire nyine. Ese basi nta nubwo wabwira muri make nyine ukuntu wenda byaba byaragenze? Sha, wowe ntabwo ukiri inshuti yanjye rero, nta kintu nakumenera. Yego. Keretse nimara kubona ko nyine wisubiyeho tu, niyo nzajya nagira icyo nkubwira. Ese uvuga ko nisubiraho gute? Na se wowe ntabwo uzi uko mbere twari tumeranye, ariko mba mbona nyine warabonye izindi nshuti. Ntabwo byaba ari ngombwa ko nanjye tuba inshuti, ntabwo umuntu ajya ashobora kugira inshuti ebyiri. So nyine ese ko ugira ebyiri, kugira Royi Dodoye, mba numva nyine bidacika tu. Ese ndakubwiye ko bariya ari inshuti zanjye? Ese ntabwo ujya ubona ukuntu tumeranye njyewe na Chance? Ukuntu mumeranye se nyine, buri muntu aba afite uko ameranye n'abandi. Yego. Okay, none se basi biramutse bikunze tukazongera tukaba inshuti, cyangwa nyine wumva nyine byari cyangwa ngaho bisanzwe? Yewe, bizaterwa n'ibyo wahisemo. Hano njyewe turamutse tunabaye inshuti, waba wayisubiyeho ugahita kujarajya kandi akubona kwa Royi, mu kanya kwa Doye, nyine bikancanga nakwamye nshaka nyine kwiteza cyane. Oya nyine, ubwo nuhitamo kuba inshuti yanjye uzakira uko ameze nyine. Ibyo byose ntabwo numva byagira icyo bikubangamiraho bitewe n'uko ndi inshuti yawe. Siko gifunze umutwe na mbere se? Oya, ntabwo ufunga umutwe. Njyewe ibintu mba ndi kukubwira biba ari byo nyine. Yego twaba turi inshuti, ariko ntabwo ari ngombwa nyine ngo unyinjire muri business byose, ibyo ndimo byose uneka. Ntabwo mbikunda nyine, nawe urabizi. Cyane byatanje nyine, ubwo nibikunda tuzabikora, nibitanakunda nyine ubwo bizarangira ubwo gutyo. Nta kibazo, tuzareba ikizavamo. Tuzabisubiza uko byoroshye. Nta kibazo, umva reka ngende rero, ari ahantu nari kujya, ushobora kuza kuvugana. Amahoro. Reka nawe ntabwo ujya umbonera umwanya uri kugenda. Fresh duhe. Bye bye, noneho ndagiye. Bigenze bite? Y'amaso yampaye. Twebwe se ntabwo mukundana? Njye nibyo gusa. Wowe urazi nyine ibintu byose twapanze hano kugira ngo bino biri kugaragaza iki buno ko ntari gusobanukirwa? Ndashaka kugira ngo mwereke ko ndi umwamikazi. Ndabona nyine uno musani yagukoze hafi twebwe rero bamuha icyo kugira ngo turebe ko mwereke ko ari urukundo rwa nyarwo. Nawe wowe nawe nta kibazo yahimbara. Nta kibazo, ntabwo kibazo. Urantengushye. Sebi nawe wantengushye kera kabisa byaganje. Amahoro se mwahuye mwese na Bazi utonde. Mbura nawe rero. Fresh. Mugeze muteye muturuka he none? Ubwo se ko mbona muri hano nta mahoro? Ni amahoro. Ni amahoro kuba mwahuye mwese pe. Ese hari igitangaza kuba twahuye umwanya? Ese kuki nawe Jire urabibona ute? Ariko nubwo mugiye nyine ntabwo tubasobanuriye bagwanye. Se urasobanura ibiki bro? Uri kubasobanurira. Hari nyiri igihe hari. Ikintu kibareba. Waheze yanciye inyuma we nawe nyine. Mwebwe se Uri ibintu ntabwo bimeze mwaduciye inyuma? Rero Liliane na Ati kiba kirenze ikindi mwanya neza yakurusha Liliane ibintu byose. Roa. Eh, Ubwo yararenze. Nawe nta kintu Gashiki kikureba. nzagushyigura abana. Oya, wowe ntibireke gusa. Ahubwo wowe banza wibwirire kuri jye, ubanze urebe ibyo ari byo. Kugisha pazo wenda wasanga sinzi uko muzaba ariko Joye. Kandi mugende nyine, ntimukajya Joye se chérie. munatubangamira musanze Mani. turi abantu. Nta kibazo, nawe genda wirebere ibyo wandushije. Nawe nta kibazo, ibyo wandushije. Bye bye, rugo rwiza. Azi ko umuntu usa nkaho ubabaye. Oya, ntabwo bimbabaje. Nawe ntacyo kabisa. Nzagufasha.